Mubyeyi dusubiye muri gakunda yacu sibyo ne abahanzi mukorana benshi bari mu isango na musika wa bagiye kuba bahabwa ibihembo kuri uyu mugoro wa so ndishimye ndashimira imana ariko by'umwihariko nishimye isango awards cyangwa se isango major house muri rusange yabashe gutegura iki gikorwa ko ni byiza kongera guhuriza abantu bari muri creative industry hamwe nubwo tutaba tuvuga ngo twaje gutwara awards ariko tukongera tukanahura tugasabana tukanaganira tukanishimira by the way nibiba bimaze kugerwaho ya amanda afite ikibazo ashaka kukubaza nawe asigaye tukakwakirwa komeza cyane sambere no kukubwira ko wambaye neza urasa neza uraberewe pe ninde wakwambitse ugiye kuza rero mu isango na muzika awards njewe ndi umwartiste imyenda myinshi muyo nambara especially nk'ibyo hejuru ni njye ubyidodera mfite brand yitwa gafade njye wabyidode muri make nkunda kwita no ku bintu bijyanye n'imyambarire ariko ari njye ubyitayeho urakoze cyane wambaye neza ukomeze ugire byiza protocol yagufasha skeka kwereka za twakiriye ndimbati icyo nzi cyo ndagerageza umufana wa Celtics bikomeye none si ukora sport ukina basket bite ko ne uyu munsi waje none wambaye nk'umu basketer reka nkubwire ibintu byose ni ibyacu mu gihe cyacu rero tugomba kubamo mu gihe cyacu uyu munsi na numvise nshaka kuza aha ngaha ndi nk'umu basketer ikintu cyiza gushyigikira abahanzi gushyigikira abanyamuziki by'umwihariko isango star gushimira rwose no kuba nawe witabiriye ariko se uyu mugoroba ufite amatsiko ki ku bagiye guhabwa ibihembo hari abo wumva ufiteho amatsiko cyangwa uvuga uti rwose natwara igihembo ndishima ubundi amatsiko aba ari yose noneho ku ruhande rwanjye ahubwo hano bahemba abantu benshi isango muzika bahemba abantu benshi ariko njya nibaza impamvu nanjye batarampemba tubirebe umwaka utaha tubirebe ko twazanahemba na ndimba ariko nakomeza ntwike kugira ngo nanjye ariko ntabwo ari ishyari nta nubwo ari ukugira ngo wenda abandi babyumve ukundi ni uburyo kugira ngo ibi bigaragaza ko hari abantu bakora cyane hari abantu bakora kandi tugomba gukora cyane kugira ngo tugaragare mu bihembo nk'ibi ngibi ndetse ni na byiza ko dukora cyane kugira ngo abantu bakomeze batugirire icyizere ko amanda arashaka kugica kubaza nawe ibyo uri kumusubiza ndashaka kukubwira yuko nubwo uvuze ngo nta kintu ntago uragerwaho ariko pe komeza udutwikire njye nicyo cya mbere nshaka kukubwira ubundi ndashaka kumbwira ninde witegereje kureba muri ino sango na muzika awards bahisemo mwahisemo mukabihitamo kandi mukoresheje ubushishozi uwo wese ni umuntu niteguye kureba kuko umuntu wese waje aha ngaha aka kanya turi kuvugana nibwo nkinjira ni ukuvuga ngo uwo ari we wese uretse uwo mwabibwiye ko mwamuhisemo nk'umuntu muzaha igihembo ariko abantu benshi bari hano bafite amatsiko abaje abatumirwa ndetse n'abandi bose bashobora kuba baje aha ngaha bafite amatsiko ariko utabizi neza ategereje kureba ni bande bari bubona ibihembo urakoze cyane turagushimiye ko witabiriye kandi ukomeze utegereje byiza uruganda rw'abari noneho muri sinema nabo babanza bifotoza asigaye tuganire mu abo mukanya biragaragara yuko ejo hazaza hose ikinyarwanda hari mu bihugu bimeze muri uyu mwanya rero nanjye nanone kubaha ikaze muri isango na muzika awards 2023 reka nongere nakire my sister MCTC tukaganira gatoya asigaye ni karibu kisi umeze neza wumvishe umuziki w'abana bo ku nyundo nabahanga cyane niba yahageze direkitivu ni mayiti popo niwe ubatuma nawe yakwigisha ukamenya kuririmba cyane cyane ndizera ko nawe ugororera ngo ikijumba ngo cyarakuze
Hanyuma dukomeza gushimira abaterankunga turi kumwe, Odi Mico, hanyuma Alpha Entertainment, dushimira cyane. Hari icyizere ujye ugira cyo kuzatwara award nibura runaka, ku gihe runaka, ku gihugu cyangwa se mu rwego mpuzamahanga? Cyane rwose, vuba aha ngaha muyitege. Hari umuhanzi uje gufana? Bose ndabafana. Kuko rwose ubwo tunatwariye award ndishimye. Bose baragitwara. Okay. Reka tubwire rikaze wakomeza protocol ikagufasha. Urakoze cyane. Hanyuma siwe gusa, turacyafite n'abandi bantu batandukanye by'umwihariko abo turi kubana nabo kuri uyu mugoroba. Turacyafite rero abahanzi ndetse n'abandi bari muri creative industry. Twakiriye rero Man and Manzi, my brother, Mambo VP. Ikaze cyane. Sante cyane. Reka mbanze umwanya Amanda kuganira. Amashyi menshi cyane n'umubyeyi wacu, amashyi menshi cyane kuri madamu Agatha Mugabo yigeze ijambo ry'ikaze ndetse atwakirira abashyitsi ku mugaragaro. Yatuma kirana amashyi menshi cyane. Menshi cyane, menshi cyane. Murakoze cyane. Nagira ngo ntangire mbashimira kandi nanabasuhuza. Ni umunezero mwinshi uyu munsi, nubwo turi muri park ni ariko ni mu Isango Star. Buri wese tumuhaye ikaze, turamwakiriye, buri wese asuhuze uwo begeranye, amushimire ko yitabiriye uyu munsi. Nyakubaha umuyobozi mukuru w'inteko y'umuco, tuguhaye ikaze. Uyu munsi twagiriwe ubuntu bwo kwakira uwari mugenzi wacu Madame Solange Ayanone, umuyobozi muri njyanama y'umujyi wa Kigali, ngira ngo yahaguruka n'umugeni mukamusuhuza. Nagusaba ugasuhuza abantu bari aha. Reka kandi twakire umuyobozi mukuru wa Dot Rwanda, tuguhaye ikaze, nawe yasuhuza abari hano. Turakira kandi umuyobozi mukuru w'urugaga rw'abanditsi mu Rwanda, Monsieur Richard. Reka kandi twakire, hari abo mbona imbere, abari inyuma ntago ndi kubabona, muraza kwihangana. Twakire Madamu Maria Yohani, umubyeyi dukunda cyane. Ndabona Muyango twakwakiriye, ndabona Madame Tons twakwakiriye, ndabona Madame Raisa mushiki wa Brava twakwakiriye. Ariko kandi dufite n'abandi bashyitsi baturutse kure cyane muri Cote d'Ivoire. Soyez les bienvenus, Monsieur Bruno Botts na Madame. Reka kandi twakire umudamu waturutse muri Cogebank, nibo ndi kubona imbere yanjye, Madame Monique twakwakiriye. Turaza kwisoza abastari mwese muri hano, muzamure amashyi, muzamure amaboko, tuyahuze, ni umunsi wanyu. Niyo mpamvu tubakiriye kandi namwe mwaduhuje muratwakira, ni umunsi wanyu ukomeye kuba mwemeye yuko tubana kuri uyu munsi, ndetse n'urugendo rwatangiye mu gihe kirenga ukwezi. Turabakiriye, mudusuhuze aho muri mwese. Yego. Isango na muzika ni ikiganiro kimaze imyaka irenga icumi ku Isango Star. Nituza kugira amahirwe yo kubona akanya, turabona ubuhamya bw'umwe mu bayishinze. Ni ikiganiro cyashinzwe n'abajene, kigamije guteza imbere umuziki uhereye ku bana batoya bakazamura impano. Mu myaka yashize bazamuraga impano y'abana bato, uyu munsi ntago byarangiye, ariko twabigabanyijemo ibyiciro biba
mu kindi kiganiro cyitwa Isango Talent Promotion cyangwa uburenganzira bw'umwana. Hashize rero imyaka ine buri mwaka, noneho tuvuga tuti nabakuze reka baze tubashimire uruhare rukomeye imbaraga bashyiramo, kuko murabizi biravunana mu buhanzi. Ni byiza yuko turi kumwe n'umuyobozi w'inteko y'umuco. Abahanzi baravunika cyane, abahanzi barakora cyane, by'umwihariko rero uyu munsi nyirizina muraza kwibonera abahize abandi, atari uko abandi nabo batakoze, ariko buri teka agomba kugaragara uwateye intambwe kurusha abandi. Mu nkundire rero tuze kubakira batugezeho uko ibyiciro byagiye bihiganwa, kandi nshimira cyane itsinda rigari rya technique y'Isango Star ubu ndetse n'abafatanyabikorwa baraza kugenda bababwira. Dufite abafatanyabikorwa nabo bari hano, nabo ntago twabibagiwe. Tufite abafatanyabikorwa benshi baraza kugenda babasubiramo. Turabashimira cyane kuko iki gikorwa ntago twakigeraho tutafashijwe n'abandi. Reka rero munyemerere dufungure uyu mugoroba ku mugaragaro wa gahunda zose, tunasaba imbabazi, tunasaba ubutaha kugira ngo tujye twitabira ku gihe. Igihe ni amafaranga, nidukora kare, nidukora cyane, tuzagera kuri byinshi. Rero nagira ngo nsubize abashinzwe gahunda kugira ngo batugezeho ibikurikira. Tubabwira ngo mugubwe neza, hari icyo kunywa hano babateguriye, uwo kitageraho aze kubwira buri wese ubishinzwe. Murakoze, mugire umugoroba mwiza. Arakoze cyane umubyeyi wacu, amashyi menshi cyane. Nyuma yo kwakira abantu abatubwira. Hari ibiryo, hari ibyo kunywa, ariko wakata hariya rwose parking ntacyo wayiburana. Hanyuma brandi rero twihuse nk'uko umubyeyi yarabivuze, uyu mwaka Isango na Muzika Award twazanye udushya. Uyu mwaka Isango na Muzika Award yari itandukanye n'izindi zose zabayeho uko arisho tuzasoje. Yego, twakoze tuwa, twagiye Maranyundo Girls School, twagiye kandi Huye, hanyuma tujya Norvege, ariko ibyo byose twashakaga kwigisha urubyiruko muri rusange. Nahoze mbikubwira urubyiruko twirunde virusi itera sida, ntago ari byiza, ubuzima burahenze, ntago ubuzima wabugura. Urumva ko twakoze akazi katoroshye. Yes, cyane. Twakoze rero icyo twakwita road shows eshatu, uhereye Maranyundo tujya Huye, ndetse dusoreza Kigali ahangaha. Sasa rero wacu ni umuvandimwe wacu, ni umwe mu banatangije ibi ngibi muri kona turi kugeraho kuri uyu munsi. Kasi cyane Mike. Merci, urakoze brother. Nkuko bisanzwe wambaye neza cyane. Nawe wateguye.